muri aka kanya uzarebe buri muntu wese ugize ibyago batuka Satani. Umuntu upfushije, umuntu urugo runaniye, umuntu igihombo cyamuguyeho, umuntu wabyaye umwana akaba afite ubumuga, umuntu wabatse inzu ikagwa, byose babyitira Satani. Satani bitsinze. Ariko ndakumenyesha ko atari ukuri. Ntabwo Satani niwe wavuze ngo umugore azajya abyara ababaye, byavuzwe n'Imana. Ni Imana. Ntabwo Satani wigeze uvuga ngo wa mugabo we uzajya urya wiyushya kuyo, nimba uri gutukura wese wikumva Satani, rebera n'Imana. Jumbe ijwi ry'Imana. N'imizi iguye. Ntabwo Satani niwe wavuze ngo icyaremwe n'umugore kizajya kirama igihe gito. Ntabwo Satani niwe wavuze ngo shizeho gupfa no kudapfa. Ibyo bintu byaturutse mu kanwa k'Imana. Kandi bavuga ko Satani atwibye. Bavuga ko Satani atwibye umuntu. Noneho ikintu gikurikira, hari ibintu abantu bashizeho, umuntu mwiza nibakeneye kapfa, bakeneye ko hapfa ibisambo, hapfa ibiraya, hapfa ibyicaye, hapfa ibintu nk'agafaranga batari kumva bivuga ibintu bishaka, ariko umutumishi runaka napfa, ntagapfe. Ntabwo uzarebe muri akanya umuntu asigaye apfa bagaheruka baherezanya amafoto kubera ko umukobwa yari afite nyashi, mugani wabo yari muremure ngo yo bati ntabwo bishoboka, ati yo ati seri yakabyara atereka, ati mwanya wo kubyara ati wapi, ati yaravuye no kwiga mu Bwongereza, bakeneye ko apfa twebwe tutize mu Rwanda. Rero tujijuke twumva yuko uburyo isi iteye. Wari wabona uzarebe ukuntu ifoto y'umukobwa mwiza wapfuye, abantu bafite agahinda, ariko igikobwa gisanzwe ntaribi bavuga ngo yo yapfuye batoke. Wari wumva ahantu umufundi yapfuye igikuba cyacitse, ariko uzumva umudogiteri gisihombye umuntu ukomeye, hanyuma se kapfuye abarwayi ntibazakira. Ibyo ni ikinyumba isiza kutwereka nyine, ariko kuba umudogiteri apfuye si igitangaza, havuka abandi. Urumva kuba umuntu ukomeye apfuye si igitangaza, hakomera abandi, kuko nta muntu upfana amafaranga.